ubundi ubuntu uzakubeshya n'uzakubwira ngo ubundi bwo guca bugufi ni ikindi bivuze ubundi guca bugufi nibica umugongo ubundi bicinzira uko byagenda nda kose na ubundi uzakubwira ibindi bye uzamenya buryo ko ari izindi nyungu ze afite mu bintu byakora ubundi iyo uciye bugufi bituma ubaho ku isi kandi ukabaho neza nta wundi ucisha ubuzima bwawe nta n'undi mufitanye ikibazo ariko iyo uhagaze uvuga ati ndigabo ndigabo birangira na ya ndigabo yawe ishize bagenzi yabuze umuvandimwe we ariko yaciye bugufi nta kundi yabigenza agomba kwihangana nk'uko abandi bagabo bose bamera ubundi umugabo ikimuranga ni ukugira ngo yihangane kandi ubuzima bwose abwakire uko byagenda kose agaturiza muri yesu agashikama niko babigiye ngomba kukugenda tu